ibuka yatanze ikirego mu rukiko isabira indishyi abarokotse jenoside yakorewe abatutsi zingana na miliyari ibihumbi 50 bemeje ko hashingiye ku buzima bwe afite indwara yo kwibagirwa ku buryo adashobora kuburanishwa mu buryo bwageza ku guhamywa ibyaha. Ambasaderi rero w'u Rwanda mu Bwongereza yanenze uburyo iki gihugu cyitwara mu kibazo cy'abagabo batanu bamaze imyaka irenga 17 nyamara bizwi ko bashakishwa ngo baryoze uruhare bagize muri jenoside yakorewe abatutsi. Kutababuranisha ni ugusonga abarokotse kugira ngo twebe bazaduha agaciro biyabiruhije, ariko iyo bagufite mbinyungu kubera gutinya umuryango wa Biguma umutangabuhamya yanze gutanga umwirondoro we. Ukuriye inteko yabanje kubwira umutangabuhamya ko niba atavuze umwirondoro we ubuhamya bwe butari bwumvwe. Yarebye ati ngwino umucamanza kwirorere, wenda tubagushyira mu cyumba cy'ibanga uzabira utaha nta umenye isura yawe, gusa wenda bazajya bumva ijwi nyine ntibabimenye. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero, ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rw'ahahoze gare ya Kaki, ahorohe buri wese kuhagera. Hagamijwe ariko korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba. Ijabo Life Center yabafungura ishami mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa. Wanahamagara kuri 0784 37 30. Amagara mazima, igisobanuro cy'iterambere rirambye. Nabonye makuru atandukanye murabibona nk'uko muri kubibona kuri link twabahaye cyangwa se ku mutwe w'ikiganiro cyacu. Turaza turebe ibyo Businge ari kuvuga ku Bwongereza. Si nawe ambasaderi w'u Rwanda mu Bwongereza? Ahaha, ambasaderi gafite inshingano, ambasaderi ngaba nakomeye abahagarariye umukuru w'igihugu. Ahari inyungu z'igihugu cye n'abagituye n'umukuru w'igihugu byose biba bimujejwa. Mugane waba abashinga abarundi ababijejwe kandi nanone n'imibanire myiza y'igihugu arimo n'icyahagarariye byose biba bimunyuraho. Absolutely birumvikana, urumva n'umuntu ukomeye cyane. Igihe rero hari icyo yabonye gishobora kuba cyabangamira imibanire hagati y'ibihugu byombi, ashobora kugera ku rwego akavuga ati ibi byo ntago nabyihanganira kubiceceka, kugeza n'ubwo yanabishyira no mu itangazo. Ubundi buri ambasaderi uburenganzira n'ububasha bwo kwihamagarira perezida. Urabona ni n'umunyamategeko, hari akantu utamubeshya abeshya, hari ikintu utamubeshya abeshya. Noneho byagera ku mateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, ukuri guhari nuko nta kurya indimi kubaguha. Oya, nta kuzirya habyo kubembekereza ngo urareba ngo nyine ngo uriya muntu ngo mubana ucumbikiye umujenoside. Nta mpamvu, kuko twarakubwiye kenshi muburanishe cyangwa dushyire impapuro zimufatanye. Ejo turimo tuvuga ku rubanza rwa Kabuga, ntago nakubwiye ko hari ibihugu rutura byihishe inyuma y'ibyo bintu byose. Bira bintu none wabonye uko byagenze mu rukiko, bari kuregera indishyi mu rukiko rwibanze n'urwisumbuye rwa Gasabo. Ejo batonze umurongo baragenda bajya gutanga ikirego cyabo, gusa ngo basanze niba ari umwanditsi w'urukiko ngo ibuka niyo yagitanze gafite akazi kenshi, ibuka iharanira inyungu zabo. Noneho turaje turibabwira kayabo k'amafaranga bari gusaba, ibuka niyo yatanze icyo kirego mu rukiko. Ubwa mbere numvise ari amafaranga nk'indishyi. Yego nyine narengize ngo ntibukiyumva. Yego nyine nta ndishyi wabona ku buzima bw'abantu babuze, ariko umubare w'amafaranga nta mu ndishyi nagize numvira mu manza zose. Nari nzi kwenda no mu rubanza rwa Kabuga Felicien bizagera nko ku mafaranga menshi ateye ubwoba kuriya. Niko bigomba kugenda, ariko ebana zirazo nazisomye umubare ntangira kuvuga. Nimo ndasoma umubare cyangwa nimo ndasoma amagambo? Ugiye kuyasoma umubare ntabwo wabishobora. Ubisobanuye unyandike simbizi. Wange ndabizi kubyandika, ariko gusa ni uko nabanze umubare 50 imibare yakurikiraho inyuma sinyibuka. Iyo miliyari zirenze 999 ubwo zitangira kuba mu bihumbi. Inzego z'umutekano muri Kigali zataye muri yombi umugore ufite ibiro 70 by'urumogi. Ariko abagore ko twari tubazi nk'abantu bakunda igihugu, nako tubazi umugore waba yatembye twinshi mu karere ka Nyarugenge mu kagari ka Nyabugogo.
mudugudu wa Gakoni wani muhejuru za Norvege gutyo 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 ejo ku itariki ya 8 ku isaha ya 2 za mu gitondo ni minota 30 inzego z'umutekano zakoze umukwabo wo gufata abacuruzi burumogi ku bufatanye bw'inzego z'umutekano zikorera mu murenge wa Kigali polisi daso irondo ry'umwuga n'inzego zibanze hamwe na polisi ishinzwe kurwanya ibiyobyabwenge ishami ryayo nyine hakozwe umukwabo wo gufata afatwa umudamu witwa Ikimani Zanye Zawadi ayaya Zawadi ufite imyaka 27 ukiri muto afatanye urumogi ibiro 70 harimo udupfunyika tw'urumogi 442 uratwumva ibihumbi azo baba batubaza cyangwa ndabazi ngo igipfunyika kiba mutu ngo baba batubaza igikizingo kimwe kiba mu dupfunyika tungana gwo nubwo mbono uyu munyamakuru hayere hari abantu yerekanye mu maso ubara cyakekwaho nubwo ubona ibizi biti bibari imbere ntabwo iki cyakira abahama ngo yabaga mu nzu yakodeshaga yuwitwa kanaka w'imyaka 52 yabanagamo n'umukozi we witwa nawe gutya ufite imyaka 23 ubwo nawe ni umukobwa nawe akaba yarazi ko urwo rumogira uruhari kandi barucuruze gitifu y'umurenge ari nawe hozaye urumurenge wa mageragere gitifu rero murenge wa Kigali bwana Ntishwa Christophe yabwiye ikinyamakuru hanga ko aba bacuruzi bakoresha amayeri menshi avuga ko babaga bagendaga barushyira ahantu hatandukanye bafite amadepo ni abacuruzi basanzwe ibumva bano naba dealers baro abagrocery baro ati nabandi bafite uyu mugambi bazafatwa kuko mu murenge wa Kigali twahagurukiye kurwanya ibiyobyabwenge cyane urumogi turifuza ko Kigali yacu iba ikeye iz'ibiyobyabwenge kandi mu rubyiruko abafatiye muri iki gikorwa bajyanye ku ishami rya polisi rishinzwe kurwanya ibiyobyabwenge kugira ngo bakurikiranwe n'ubutabera kugira ngo bino urimo urabona ibi bipfunyika nyine nibyo nkubwira ni buri kino gipfunyika bashobora kuba bafite nk'umubare wanditseho kuko ntago wambwira ngo bashwanyuye ngo bajya mu mibare barabara hari ibipfunyika bitatu bizinze neza ukagira ngo nibara imyenda hakaba n'utundi tudanditse uratubona mu mashashe hejuru hari n'amare cyangwa hano nuko ari mu nzu hano ni mu nzu ndabona harimo n'inkweto n'amasakoshe n'ibindi bishashi abantu bari n'abakire ibintu byinjira bite abantu bari abakire hano harimo amafaranga atagira uko angana urumva bamufashe wenda amazi igihe akora kuko igihe ibiyobyabwenge bimaze mu Rwanda ubwo tuvuge ko kuva yagira imyaka y'ubukure yabicuruzaga kugeza ubwo afatiwe none se uribuka mu rubanza rwa wa mwana papa we ntiyabicuruzaga papa arabicuruza ariko nabwo umugenza cyaha araza aza gufata umwana ntiyareba uwabicuruzaga umwana nyine umwana bamufata yiviriye kurya ntibamufasha abicuruza atiye hano hari urumogi bararufata batukujyane ngo urarucuruza umwana atubwe kurucuruza ese kuki watambwiye ati tujye n'udushyikiriza urucuruza ururango ibintu rero ibintu by'ibyo hari ahantu nubwo bamurekuye ariko ntago kubirwanya bizasaba nyine ko tubijisho rya bagenzi bacu ndebera none bari imbere yabyo byinshi cyane abantu mutaberekana mu maso baracyakekwaho barakekwaho rwose tutifatanya na polisi na ribu kugaragaza abantu bakiri abere njyewe ntifatanya n'iki kinyamakuru cyabafatanya abantu baracyari abere nubwo bafite ibizi biti imbere bari na menote bashobora kuvuga ati reka ndabanzanye bantereka imbere yabo barumfotorejeho ngiye ntarwo bamfataye akavuga ati urumogi se ndaruzi ahantu bambwiye ngo ninze banyereke ngo ni imbere ku muntu bampagarika imbere y'ibi bintu nta baramfotora imbere y'ubutabera baracyari ikinyange ikinyange kera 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 ubona Kigali keye izira ibiyobyabwenge mu rubyiruko tuzayegera vuba ngo ni urugamba niko bambwiye si urugamba kandi urugamba urabizi urugira abarugwaho ni furuswe ya wori y'ingiyi gusa ejo hari umusore watubwiye aduha ubuhamya bw'ukuntu yaruretse ati akambaye nk'akantu gato kigeze kutubaho kikoresha by'ibiyobyabwenge twumva nyine turi ku rwego rubi n'abantu bakwiye no kubyirinda baje kubufata ngo bari ngo kunywa mugongo ni ukuyoyoma ngo bari kuyoyoma ngo bica ahantu bayoyoma nyine ngo babinywa niba babyitera
niwabishye ngo kwibate ikintu yabivugaga sinyebuka neza ukuntu ngo babimwe byamugongo nibate noneho ari ibintu abasore bacana ibintu ngo byibibate ngo twa turi kuyoyoma ngo twaruhaza ngo tugiye kubona tubona ngo police batuguye hejuru gugumwe muri twungu yarasimbutse ngo kubera n'ukuntu aba yazubaye nyine wumva ubwenge bwagiye kusimba kumeza nk'ugiye kugwa mu mazi nk'uri kwiduma muri piscine ngo yarasimbutse ngakoze imbavu kuntuze kuri ku maesikariye ari aho ngaho bari bicaye ngo ntago ntiyanatatse yabandaga yagwaho batora uwumye ubwo twebwe bahita baduta muri yombi ngo batukoza kwa Kabuga nyuma y'ameza gahe badukoza iwawa ni rwo rugendo rwo kureka iyo byabwenge gusa ubu ngo aradodi adodi kote ni pa aravuga ati ideni amafaranga igihugu imbaraga cyantakajeho kirimo kumvura ni ideni nzishyura ubuzima bwanjye bwose nta nubwo rizapfa kurangira niyo mpamvu nayo niyemeje gukora ariko avuga sinzi igihe ntago ideni ryarangira kuko igihugu cyantayeho byinshi reka nibutse abantu nanone nsomira itangazo ko ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro bufatanyije na komite ya ibuka batumiye mu muhango wo kwibuka ku nshuro 29 Jenoside yakorewe Abatutsi hanashyingurwa mu cyubahiro imibiri y'abazize Jenoside. Umuhango uzabera ku rwibutso rwa Nyamagumba ku itariki ya 18 z'ukwa gatandatu uyu mwaka isaha ine za mu gitondo. Uyu muhango uzabanzirizwa n'ijoro ryo kwibuka ku itariki ya 17 imbere yaho nyine guhera saa 11. Abantu batari bumvise neza ibyo tangazo kugira ngo barusheho kurisobanukirwa. Yego. Shada. Igikorwa cyo kwibuka ni inshingano zacu. Inshingano. Yego. Katujye mu butabera. Butabera. Kabuga. Urabizi ko ejo bundi byanzuwe ku rukiko rwasigariyeho. Urugereko. N'urugereko rwasigariyeho. Guca za manza zasizwe nyine z'inkiko buriya hari urukiko mpuzamahanga rwari rwarashyiriho u Rwanda ndamenye ibiri kuba ubwo rero ibuka yatanze yaza nko kwikoza mu ijabo ubwonko bwa kuba buri gukora neza ibuka rero yatanze ikirego mu rukiko isabira indishyi abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi zingana na miliyari 550 y'amafaranga y'u Rwanda kubera ibikorwa bya Kabuga Felicien ukurikiranyweho n'urwego rwasigariyeho inkiko mpuzamahanga mpanabyaha n'ingaruka byagize ku barokotse Jenoside miliyari 550 miliyari ukayifata ari imwe ukayigira igihumbi ukayigira ibihumbi 10 ibihumbi 20 ibihumbi 30 ibihumbi 40 miliyari zikaba ibihumbi 50 yego akose afite make si umuherwe yari umuherwe yari umuherwe urukiko rero rwisumbuye rwa Gasabo ni rwo rwaregewe kuko Kabuga yaratuye ku Kimironko mu karere ka Gasabo ibuka yunganiwe na Maître Bayingana Janvier usanzwe ari na komiseri muri impuzamiryango iharanira inyungu z'abarokotse Jenoside ibuka kuri uyu wa kane nibwo urukiko rwisumbuye rwa Gasabo rwagombaga kuburanisha urubanza mbonezamubano ruhereye ku busabe bw'uko imitungo ya Kabuga yose yafatirwa kugira ngo umunsi ndishyi zemejwe n'urukiko hazaboneke aho zikurwa. Maître Bayingana yabwiye urukiko ko ibuka yandikiye umwanditsi mukuru w'urwego rwasigariye inkiko mpuzamahanga mpanabyaha ni RMCT kuko ari uhagarariye serivisi zifunze Kabuga kugira ngo zemeze ko yamenyeshejwe urubanza. Ubwo Maître ibuka yandikiye uwo muntu kugira ngo yemeze ko urabona afungiye lahe kandi uyu mucamanza umwanditsi mukuru w'urwego urumva ni niwe uri gukurikirana afunzwe na Naoni ubwo niyo ugomba kwandikira urukiko rumenyesha kugira ngo umuntu bafite amenye yuko urubanza rwe ruhari mu Rwanda. Yego. Yavuze ko ubwo binjiraga mu rukiko bari batarabona igisubizo cy'umwanditsi wa rura rukiko umucamanza yabajije niba baravugishije rura rwego asubiza ko bababwiye ko umwanditsi yagize akazi kenshi. Yanavuze ko ariko iyi ni impamvu nyine yabyagira ku bwishyu akazi kenshi kazi akazi kenshi urukiko urubanza rwarahagaritswe. Yavuze ko ubwo binjiraga mu rukiko bari batarabona igisubizo kubera ko yaragize akazi kenshi. Yanavuze ko bavuganye n'ibiro bya RMCT i Kigali basanga biri mu bubasha bw'umwanditsi mukuru w'urwego asaba ko urukiko rwabaha indi tariki kuko ahari hazwi n'ubwo kumumenyesha ko yerezwe bahari. Inyandiko rero ikubiyemo ikirego igihe yaboneye kopi ivuga ko ibikorwa bya Kabuga
byatumye hicwa abantu benshi bari hatumye hicwa abantu benshi bari bafite akamaro abaregera indishyi ndetse bigatuma hanasohorwa imitungo ariko batunga n'inzu zabo zirasengwa gusa ivuga ko bitoroshye kubona indishyi nyakuri zihwanye n'agaciro abishwe bari bafite abarokotse bo mu miryango yabo ndetse ko binagoye kubona agaciro nyakuri kangana n'imitungo yangijwe ndetse n'yasahuwe yabishwe kubera uruhare rwa Kabuga yego gusa ibuka isaba urukiko kuriha abo ihagarariye indeshyi z'akababaro izibyangijwe n'izimboneza musaruro zose zihwanye n'amafaranga y'u Rwanda yewe imibare rero nayo ntago nabasha kwisoma ni byinshi gusa ni miliyari 50,000,000 na miliyari izindi 658,000,000 na miliyoni 800,000 niba nyasomye neza simbisi yego hasabwa kandi igihembo cy'abavoka kingana na miliyoni 100 z'amafaranga y'u Rwanda ndetse n'amafaranga yikurikirana rubanza ngana na miliyoni 50,000 ariko ni umukungu abaregera indishyi bahagarariwe na Ibuka barimo bacitse ku icumu mu Bisesero ku Mugina ku Kimironko ku Muhima muri Musave muri Nyamirambo muri Mudende muri Commune Rouge Irubavu muri vunga ndetse n'ahandi iyi nkuru isoza ivuga ko mbere ya genocide yakorewe abatutsi Kabuga yari umucuruzi w'umukire ufite ijambo rikomeye akaba n'umuyoboke w'ishyaka rya MLND ryari ku butegetsi icyo gihe perezida wa komite y'agateganyo y'ikigega cyo kurengera igihugu iyo ni imyanya yari afite akaba na perezida wa komite yatangije radio rutwitsi RTLM Ibuka muri migabane myinshi yatanzemo menshi Ibuka ivuga ko Kabuga yari umwe mu bari bagize itsinda ry'abantu bakomeye bari bashyigikiye inyungu z'abantu mu majyaruguru uruhare ruziguye mu bikorwa binyuranye by'icwa ry'abatutsi ndetse byangiza imitungo yabo inyuranye ivuga ko ibikorwa ishingira hiregera indishyi kuri Kabuga Felicien byakozwe mu rwego rw'ibitero rusange cyangwa se bya simusiga ikindi nuko Kabuga Felicien yarazi ko ibyo bitero biri kuba kubera ko mu gihe byagabwaga yari mu Rwanda ibyo bitero byari ibintu by'ikinyimenya bose kandi yagize uruhare mu itegurwa ryabyo ndetse anashishikariza abaturage kubikora uru rubanza rurimo kuburanishwa mu gihe kuri uyu wa gatatu abacamanza barura rugereko bemeje ko hashingiwe ku buzima bwe Kabuga afite indwara yo kwibagirwa ku buryo adashobora kuburanishwa mu buryo bwageza ku guhamywa ibyaha ni ibintu ariko metere bayingana avuga ko bibateye impungenge ko muri urubanza mbonezamubano harebwa n'ibi bikorwa bishingiraho mu gusaba indishyi byarabaye kandi ngo ibimenyetso byabyo birahari ni inkuru ndende kwizere ko wenda izo ndishyi izi ndishyi urukiko ruzemeza amafaranga ndayarebye leta bisaba yuko nyine ahantu hari imitungo yose itambamirwa yaba ari mu mahanga afite imitungo mu mahanga Rwanda se nahirahari umugabo yari umukuru ukigenzurwa nawe ashobora kuba afite n'abantu bo mu muryango we kuko mu Rwanda izina tuzi Kabuga ni etaje yo kwa Kabuga nyine iriya niyuze acyari mu maboko yose ndetse uzaba z'abantu baba gicumbi hari ahantu hari amazu ye gicumbi yamahitse hehe gicumbi ibyumba iyo nigeze kubona se bavuga si ya indi iri ahantu ngo ishaje ariko etaje iraze burira cyari umutungo wa wabyaza umusaruro kugira ikivamo cyangwa wagurishwa kugira ikivamo kubera iki uzamugane si nk'isambu si nk'isambu harimo n'icyetaje gituzuye ukagera kuri miliyari 50,000,000 ureba umudaga w'umutungo wonyine afite ndakubwiraga iby'abantu bazi ubuse yagiye ku wenda tuvuge twibaze yagiye kwemera ko yishyira aha aboneka kuko nkeka ko kubona gye uko nkeka kuboneka ashobora kuba avuga ati yabigizemo uruhare kugira ngo wenda avuge ati apo nagumvishe ko abaturage bo mu Bufaransa mu gace yari atuyemo hafi y'ipari bari bavuga ati uyu musaza se niwe bashakishaga twajyaga tumubona atembera hano reka yi abantu bamwe ntizikiyo tuba twara yari abantu babonaga miliyoni 5 z'amadolari zitembera zikata muri karitsiye bakazireba ngo bibwira ngo barakoresha amayero ari amadolari niba yari uyu musaza tuze nitwamubona tunanyaga mubona atembera hano mu gakaritsimbo barabifoto nyine uri kurengutswa mu rukiko ira ati twaramubona bati miliyoni 5 zaratembera tuburyo zanshaka ku ruhande kugeza bamufashe
Ni nkuri akayushye muherutse gufatugwa mu Faransa. Urushye nk'umuntu wamukoreshaga ku burinzi bwa yasambuye y'imizabibu. Nawe ntago yarabizi ko yarafite. Ntago nakurikiranye sene yabi. Yakoraga mu burinzi bw'uruzabibu. Yari umurinzi w'ipfa mu ruzabibu ngo niho yanabaga. Buriya nawe umukoresha we ntago yarazi ko atunze miliyari 5 z'amanyarwanda imbere. Zigendera. Zirirwa zicunga. Zicunga. Miliyoni 5 z'amadolari ziri gucunga izitageze no kuri miliyoni. Z'ama pound. Cyane rwose. Ese nuko? Nuko nguko. Twizere ko abaregera indishyi isubikwa cyangwa se guhagarikwa ku rubanza bitazabuza ko ngerega rura rubanza nyine ejo bundi ntabwo nasomye inkuru wumvamo bavuga ngo bibaza ngo harakurikiraho iki kumvamo ngo birasaba ko abanyamategeko bazaregera ko urubanza rukomeza kuburanishwa kuko ni rusibwa ibintu bya gutyo byose futa ngo bizaba bimeze nyine nk'ibirangiye bishobora no gushyingurwa birasaba ko nyine hahagara ubutabera ntibwaba butanzwe pe ku mugaragaro katujye kuri inkuru ya ambasaderi siyo ngingo y'umunsi nareka tubanze tumara abantu amatsiko sha nyanze tumara abantu amatsiko ejo bundi mwagiye kubona mubona appointment iryoshye ejo bundi ejo harya ejo kuwa kane yego mubona umugabo cyangwa se ingabo y'igihugu witwa Lieutenant Colonel Simon Kabera mubona agizwe umuvugizi wungirije w'ingabo z'igihugu ndavuga RDF abanyamakuru rero bacukumbuye bavuga ati rekaye ese n'uyu nanjye rero barandika bati afite indirimbo zirimo iyamamaye bidasanzwe ibiteye amatsiko ku musirikare wahawe inshingano muri RDF ngo muri kumubona hano n'ipeti rye no ku ruhande ari n'inangaye wa mugani nk'uko indirimbo bivuga ku ifoto njyewe mbere Simon Kabera naramwumvaga ariko ntazi by'uko wenda ari umusirikare afite n'ipeti rigeze aho ngaho njyewe nararebaga nkabona hari ahantu muzi rwose ariko nkahashaka nkabura kubera ko nkunda gukurikira ibiganiro bitandukanye bijya bivuga kuri ku bahanzi nk'ibicaho ku migoroba ariko izina Simon Kabera ntaryumva ariko wenda kwa kundi abantu bitiranwa ntabwo nari nzi ko ari uyu nguyu ngo umunyamakuru yanditse avuga ati fashe inanga yanjye ndirimbe ngo utuye neza gusa gacuka we ijwi ndarifite nimushakire kinywaji safi mbanze someho umunyamakuru yanditse ati fashe inanga yanjye ndirimbe ngo utuye indirimbo yayo ineza wangiriye ngo fashe inanga yanjye ndirimbe utuye ineza wangiriye abantu baza kuba batunzwe no kuririmba mbanarapfuye ngo ni agace k'indirimbo yitwa fashe inanga yaririmbwe na Lieutenant Colonel Simon Kabera wagizwe umuvugizi wungirije wa RDF umwanya yahawe na perezida Kagame mu gitondo cyo ku itariki ya 8 ejo hashize nyine umuyobozi w'ingabo z'u Rwanda bwashyize hanze itangazo rivuga ko perezida Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yagize Lieutenant Colonel Simon Kabera umuvugizi wungirije nyarwanda izina Simon Kabera ryihuta cyane mu matwi y'abakurikirana hafi indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana by'umwihariko abazi indirimbo yitwa mfashe inanga izwi na benshi cyane akaba ari we wayiririmbye nanjye ndayizi nyuma y'uko Lieutenant Colonel Simon Kabera cyangwa se Lieutenant Colonel Simon Kabera ahawe uyu mwanya w'umuvugizi wungirije bamwe mu basanzwe basengana nawe mu itorero ADPR bagaragaje akanyamuneza batewe nabyo aho bamwe bavuga ko bavuze bati mwene data ishyuka mu nshingano Lieutenant Colonel Simon Kabera amaze igihe mu buhanzi bw'indirimbo zo kuramya uwiteka ni gake wakumva abasirikare ngo hari umusirikare uri indirimbo zo kuramya wenda ngo hari indi za morale zigira gutenga ariko ngo ariko ni za morale zo kuhimba zo kuramya ni za morale zo ni za morale mu rusengero nyako ni zo kuramya ni zo kuramya ni serumba yitera ku rugamba wenda ngo ashobora no kugatera ku rugamba rega n'abazu n'abasoda bagomba barasenga n'abantu beza cyane n'ibyo bari bari tututututu gahita ashyiramo fashe inanga
ubundi bikagenda neza. Uyu amazi gihe mu buhanzi bw'indirimbo zo kuramya yabitangiriye muri kaminuza y'u Rwanda ubwo yari umunyeshuri waho. Ni umukirisitu usengera muri ADEPR Remera hari munsi ya BK Arena. Akaba ari umuhanzi w'igikundiro kubera ijwi rye rifasha benshi kwinjira mu mwuka. Ngo si mushya mu mirimo ya gisirikare kuko muri Mutarama 2019 yari yahawe umwanya n'inama y'abaminisitiri wo kuba umwe mu bagize inama y'ubutegetsi w'ibitaro bikuru bya gisirikare. Ubwo yari afite ipeti rya major. None se urumva umuntu w'umurietona, umuntu w'umurietona koloneli urumva ari major. Yaba yaragiye mu gisirikare cyangwa kugira ngo yose yize ubugangara mu bintu mu masomo ye nabonye yize. Asanzwe afite indirimbo zinyuranye zirimo Mfashe Inanga yamamaye aho ubu imaze kurebwa n'abasaga miliyoni imwe kuri YouTube akunyeka kugiye kwiyongera hakaba n'iyitwa Ku Musaraba, hakaba n'iyitwa Ukwiye Amashimwe. Izo ndirimbo zose bamugane ndazumva. Munsi yawo niyitwa Inshuti Nizera, wenda iyo si nari nyise. Munsi yawo fande yishyuka kabisa. Ntago narimbiza. Turebe inkuru iri ku ntego. Reka turebe inkuru iri ku ntego, ubundi tubone kujya kumve naho ibiriyo. Baragira bati kubera gutinya umuryango wa Biguma, umutangabuhamya yanze gutanga umwirondoro we. Ejo bundi sinakubwiraga turi hano mu kiganiro, hari umutangabuhamya mwari muvuze ngo urimo gutanga ubuhamya ku wundi mugabo uri kuburanira, tumwita ngo iki, uno wundi uri kuburana wenda ndibwibuka amazina ye. Hajya n'uwahoze ayobora Rabu, niwahoze sinzi ukuntu nawe yitwa. Ndakubwira nti ese ko amazina y'uyu mutangabuhamya wavuze akajya ngo no mu rukiko, ubu hizewe umutekano we kuko n'urubanza ruri kuburanirwa hanze. Uno munyamakuru w'intego Uwimana Marie Louise ari no gukurikirana urwo rubanza. Ariho nakubwiraga nti umutekano w'uyu mutangabuhamya uburizewe, umuntu watanze ubuhamya ku muntu wari ukomeye kuriya, wari umupolisi, wari umujandarume, amazina ntabwo ari kuza ubwo ngubwo. Ndi kuvuga uwo nguwo hari muri za Karongera gutyo, hari za Nyange, wari umujandarume ukomeye gutyo, akaba yari amaze igihe yihishe, yari umuntu utoroshye, umuntu uri kumutanga buhamya ubwo umutekano warawize, ukambwira uti nta kibazo hari, buriya birizewe nta kibazo. Cyane ko nari nshingiye ku ngero z'abandi ngo bagiye bahohoterwa nyuma yo gutanga ubuhamya ku bantu bakomeye gutyo. Hano rero urabona ko umwe mu batangabuhamya yarebye ati kubera gutinya umuryango wa Biguma, umutangabuhamya yanze gutangaza umwirondoro we. Bijya bibaho abantu nka barakubatanga ubuhamya biragoye. Ubundi narusha byajyaga biba. Akaba ari n'umuntu bahamagaza akavuga ati mwambabariye, mwaretse nkababwira mu magambo. Mwaretse nkababwira ntari yo. Uti oya, ngwino umucamanza kwirorere, wenda tubagushyira mu cyumba cy'ibanga, uzabira utaha nta umenye isura yawe. Gusa wenda bazajya bumva ijwi nyine ntibabimenye, ariko ngo wari ugize gutanga ijwi, gutanga ubuhamya akoresha ijwi, ngo uri kubura nawe hakoruna. Ntawe nzi. Si wowe ndi kumva. Si zedi se. Zigira nyirazo. Niwe wabwiye umutangabuhamya ati ni wowe. Atikana. Umuntu ukuzi, umuntu ukuzi. Biragoye. Ijwi ryawe nk'ubu ngubu aho wavugira hose nawe. Urumva ko ukuzasaza ijwi ufite toyaryo. Ni gake wasanga ryarahindutse. Nuko rero ngibi byabire mu rukiko rwa Rwanda bipari. Wabonye uburyo amafoto cyangwa se uburyo uburana mu bihugu byo hanze abarinzwe ukuntu ntuze kuba ari inosa bakoresha cyane cyane hari akarigara ibintu bya gushushanya tuntu dukatuni barashushanya, ntabwo bazana isura y'umuntu ngo bashyira. Mu gihe twe mu nkiko zacu nyine itangazamakuru turacyafite urugendo rurerure rwo kubyumva, aho usanga amafoto ya runaka, inkuru yose ukoresheje turacyabishyiramo gutyo. Katwambuke. Rero ibi byabereye mu rukiko rwa rubanda i Paris. Urukiko rugiye kumara ukwezi ruburanisha Hategekimana Philippe Biguma, uyu yari umujandarume mbere no mu gihe cya jenoside. Yego, n'ubona avugaga. Uyu rero akaba akekwaho ibyaha bitandukanye birimo n'icya jenoside. Umucamanza rero ukuriye inteko iburanisha yabanje kubwira umutangabuhamya ko niba atavuze umwirondoro we ubuhamya bwe butari bwumvwe, anongeraho umucamanza yagize ati ukuriye inteko yabanje kubwira umutangabuhamya ko niba atavuze umwirondoro we ubuhamya bwe
butari bwumvwe ngahumva anongera ko atagomba kugira impungenge zo kuvuga umwirondoro we kuko ahafungiwe bazakomeza kumucungira none z'umuryango we w'iki byose uyu mucamanze nibukije uyu mutangabuhamya ko umwirondoro we uzwi na benshi kandi ko nawe nuwo ugiye gushinjwa nuwo agiye gushinja ari we biguma afite dosiye ye ikubiyemo umwirondoro we uyu mutangabuhamya yabwiye umucamanza ko ibyo impungenge zidashingiye ku busa kuko yarafunganye na mwene wabo wabiguma witwa Bernard Muhayimana wamutoteje muri gereza akamukizwa nuko yarafunguwe imyaka 33 yakatiwe n'inkiko gacaca avuga kazi biguma na mbere ya genocide yakorewe abatutsi ariko ku bwicanyi bwa mbere bafatanyije ari ubwo biguma yaje kumusaba ubufasha nk'umusirikare epfo iyo ngiyo ubwicanyi rero bwakorewe kuri uwo musozi bwatangijwe na biguma ubwo yicaga umugore wari wahungiye wari kubise agiye kubyara umutangabuhamya yavuze ko mu mwaka w'1992 ngo yagiye mu gisirikare ngo muri 1994 ngo nibwo biguma yaje kumusaba umusada ngo yamuhaye abasirikare 30 afata abajandarume biwe abongeramo interamwe 35 zitwaga rekombata zari zuzuye imodoka ngo abajyana kurasa abatutsi bari bahungiye Nyamure ati twarabarashe bamwe bariruka ni mu misozi ibiri iri Nyamure kuko twarashe bamwe ku gasozi abirutse bahungira ku gandi gasozi nabo tujya kubica bukeye abarokokiye kuri umusozi wa Nyamure bavuga ko rero hungiwe n'abatutsi barenga 15,000 abarenga 10,000 akaba ari bo bahiciwe uyu wategeka Imana Philippe Biguma mbere no mu gihe cya Jenoside ari umujandarume petit rya Jeda Shefu akaba ari n'umuyobozi wungirije wa jandarume muri Inyanza yahungiye mu gihugu cy'Ufaransa mu mwaka w'1999 abona ubwenegihugu bwaho muri 2005 akoresheje umwirondoro yemera ko ari umuhimbano kuko yakoresheje amazina ya Philippe Manier yavumbe muri 2017 ahungira mu gihugu cya Cameroon ataye akazi ko gucunga umutekano yakoraga muri 2018 nibwo yataye muri yombi asubizwa gufungirwa mu Bufaransa ari naho ari kuburana ibyaha bitandukanye birimo n'icya Jenoside uyu mutangabuhamya umutekano we ndawumva n'impungenge ze ndazumva kubera ko niba warafunganywe na murumuna w'umuntu akajya gutoteza muri gereza akaza gufungwa ashaka kukubwira turagera hanze sukiya ko ntahari ashaka gufungura ubwo yaranafunguwe uwo umwe wabo wabiguma yarafunguwe ubwo urumva ko ashaka kuvuga ati eh urasubira urakomeje tugiye no kudushinja yego ka tujya ku nkuru yacu nyamukuru impungenge ze zari zifite impungenge ze ndazumva cyane inkuru yacu rero nyamukuru ambasaderi rero w'u Rwanda mu Bwongereza Johnston Businge yanenze uburyo iki gihugu cyitwara mu kibazo cy'abagabo batanu bamaze imyaka irenga 17 bahabwa ubufasha ndetse iki gihugu kinabacumbikiye nyamara bizwi ko bashakishwa ngo baryozwe uruhare bagize muri Jenoside yakorewe Abatutsi Leta z'Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza byari mu bihugu bibiri ku isi byinangiye mu gukoresha imvugo nyayo kuri Jenoside yakorewe Abatutsi uretse Ubwongereza bwari bwabyeme Amerika nayo rega seje bundi se tubonye ko za kajeste nyuma y'ibyaruso sabagi none se nyine uzarebe nubundi bazo nyuma yaho ntibibuza kusanga uyihagarari runaka aravuga ibintu yihagarari he harimo aravuga ibintu kibaza ese Amerika ifite indi mizinga muri iminsi u Rwanda n'Ubwongereza bifitanye umubano mwiza muri rusange ariko ingingo itavugaho rumwe nijyanye n'ubushake bwo gukurikirana abantu bari muri iki gihugu bakekwaho kugira uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'1994 bakidegembya tariki eshatu Kamena ubwo yagezaga ijambo ku tsinda ry'abagize inteko ishinga amategeko y'Ubwongereza rishinzwe kwiga ku kibazo cy'abanyarwanda bari muri iki gihugu bakurikiranywe ibyaha bya Jenoside n'iby'intambara ambasaderi Johnston Businge yagarutse ku gahinda barokotse Jenoside baterwa no kubona abo bagabo badashyikirizwa ubutabera abo bagabo bihishe mu Bwongereza bafashwa n'Ubwongereza harimo Charles Munyaneza ngira ngo abantu bari kugenda bareba amafoto yacu ababazi cyane harimo Ugera Shebuja Celestin Vensa Bajinya Emmanuel Ntaziryayo abo bose njye numva ministri w'ubumwe bw'abanyarwanda bagarukaho cyane na Celestin Mutabaruka kuri ubu rero nta kimenyetso ubutegetsi bw'Ubwongereza bugaragaza mu kuzababuranisha cyangwa se uboherezwe mu Rwanda Businge ati twakoze ubutaruhuka ngo turebe ko bagezwe imbere y'ubutabera ariko imyaka yabaye 17 hataramenyekana umunsi nyirizina bazagezwe imbere y'urukiko
ambasaderi Businge yasobanuriye abadepite ko genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 yateguwe nuko ubuyobozi bwakoresheje imbaraga nyinshi mu gukangurira abantu b'ingeri zose kugira ngo izakirwe mu bikorwa byihuse no gushyira mu bikorwa ubwicanyi bw'ibasimbaga uko nuko iri kwerekeye abagabo ubwongereza bwakiriye burabacumbikira ndetse bunabaha inkunga nyamara bakiye ko kwica imbaga y'abaturage b'igihugu cy'inshuti none imyaka 17 irihiritse kandi ibimenyetso bihari Justin Businge yagaragaje ko nyuma y'imyaka yose abagabo bakomeje kumvikana bahakana ibyaha bashinjwa ndetse bakanahakana na genocide ubwayo binumvikana ko bapfobye genocide yakorewe abatutsi abana bakanakwira kwiza ingenga bitekerezo ya genocide mu bice bitandukanye by'isi urumva byasiri biba byoroshye ko babikora kutababuranisha n'ugusonga barukotse ubutabera butinze ntuba ukira ubutabera iri ni ihame riri mu mategeko mpuzamahanga ndetse ingero za hafi zirigaragaza kuko kuri kabuga Felicien byamaze kugaragaza uruhushya ko adashoboye kuburana kubera uburwayi afite bwo kwibagirwa ndetse ruhamya ko bishobora no kutazakira mu bihe biri imbere Businge yahamije ko kudatanga ubutabera bituma barokotse genocide badakira ibikomere inzitizi ku bwiyunge ndetse bituma batabasha kwakira akaga gakomeye banyuzemo ubwongereza urubere ubweretse abantu bahamaze imyaka ko babangamiye ubutabera tango ry'ubutabera bafite ibyo bakabaye bari kuryozwa ubundi reka nkwere bahamaze imyaka urabyerekana ariko abandi bakavunira ibiti mu matwi ibi bihugu ubwongereza twari tumaze iminsi tubanye neza oya tunabanye neza nta kibazo twe tuyobora se kumuntu ariko impamvu badufiteho inyungu ibi bihugu bikora hari documentaire ndegeze ndeba ahubwo biradusuzugura biba bisaka akantu kose kabone niyo kaba kaza no mu burenganzira bwacu bwa muntu bisaka akantu kose tubanze kugapfukamira tukaririra noneho bakakuririraho batwereka ko bashaka kugakora ariko bagira ngo baprofitire ikindi kintu nakubwiye ngo ntihari documentaire narebeye hari umugore umwe mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi uyabashije kuba airlifted ajya hanze noneho yari afite abantu b'inshuti ze bakora muri department akomeye muri amerika aragenda nyine ngo ajye kubatakira ababwira akaga abanyarwanda barimo noneho umuntu umwe aramwicaza mu biro amubwira ati leta zunze ubumwe za amerika nta nyungu zifite ku rwanda ari umuzungu ari umuzungu ati niyo mpamvu barimo bakura abantu babo mu gihugu cyanyu mugasigara mwirwanaho nta nyungu bafite mu rwanda nyine aho badafite inyungu ntabwo bajyayo nta mwanya bahatakaza niyo mpamvu rero ku bwongereza tuzakomeza abanyarwanda bazakomeza basaba ubutabera ubu se tuvuga ko bategereje ko bazasaza nabo bakazajya kuburana batakiriko bizagenda umunyamakuru niko yagereranyaga n'undi bazasaze niba bibisaza nta mumaro bakibafitiye mu nyungu z'ibyo bari kubakoresha ubundi bazabone kubohereza ngo nibagende baburane baburane bari kwisusumira uretse Canada yohereje ukekwaho yakoye icyaramuhamye Mugesera uretse Canada yamwohereje ariko ibindi bihugu baramuburaye hari byatangiye kugenda batanga Ubuholandi biki byose nta muntu Ubuholandi bwanze gutanga ejo bundi wenda sinzi inzira z'amategeko biba byanyuzemo ibintu by'amategeko rega by'amategeko utaza kubiza iyo byaje kwitambikamo ukabishyiramo n'inyigo ukanga ngo n'umuturage wacu n'intwari yacu urabizi ko intwari yabo yatashye ntibaje kuyitwara ntayo batwaye baraburokinze tubagira amahirwe basanga Katari tubanye neza atari bya bindi Blinken nyine mu bundi buryo yaje kuyitwara atari bya bindi Blinken yavugaga ngo ndaza ngo ndavana umujyanye ndabotse igitutu arewe igitutu uti hano kuri iki gihugu ntago bizakuba nzagira amahirwe nkahura nawe nzamubaza ni se
Inzira yo gukora icyo tubasaba igeze kugira umuntu abantu bahabwa ubutabera reka nkwereke nta muntu wari burugumestri muri ra myaka sibyo uba no mwishyaka rya ari ku butegetsi cyo gihe merende wajyaga mu manama yo gutegura ubwicanyi ntabe yaragize uruhare muri ibi muri genocide cyagorana biragoye ahubwo swat aba yaritandukanyije abitandukanyije barapfuye cyabishe ntago zi perefa butare se wari wanze ko ubwicanyi butangira kuba mukuye bakatabona mwicanyi nyuma y'ibyo yari yagiriye nyine buraye yabangamye inyungu zabo kandi genocide itegurwa na leta nta muntu ku giti cyashobora gutegura genocide ku byashoboka byaba ari ubwicanyi busanzwe genocide itegurwa na leta ifite abiviza kandi buriye hari ama etapa 10 ya genocide kugira ngo ibe ikomeye ni ya nyuma kuyihakana no kuyipfobya kandi umvishe ko aba bagabo bagenda bakwiza hirya no hino ku isi ingengabitekerezo ya genocide buriya nyine hari ukuntu bagenda bakajya bajya mu nama runaka ngo birabyo mu Rwanda ubundi kuyihakana kwa mbere no gutangira kuyita biriya byo mu Rwanda ntabwo baba bavuga nyine ngo birango bita genocide bagaheraho bavuga icyo gihe baba batangiye kugera none umwana cyangwa n'umunyeshuri uri kwiga uri kumva ku mateka y'u Rwanda aravuga ati ariko why some call it biriya abandi bakayita genocide agatangira kuvuga ati the reason why urareba agahita yirengera ngo rero akaba hari uwo yakemeza buhumyi ati murakatasomye abantu benshi atari kumva inyandiko zihari cyangwa ngo arebe ubuhamya bw'abantu barokotse genocide nuko nguko nyine n'ubundi abantu cyangwa ngo wenda amanuke aha nuvuga uti no ibintu uri kumbwira ariko bitandukanye n'iby'u Rwanda rujya ruvuga cyangwa roni igivuga cyangwa itangabuhamya bavuga mu manza akimanukira akaza ni urugero akaza akajya nko ku gisozi ushaka kuhava akavuga ati kumbe wa muntu wihishe iwacu nguyu mu mafoto aratubeshya gutya na gutya ushobora kujya i Burayi ukadenonsa genocide y'abajuwifu ibibazo wahurira rero ntabwo wazabona aho ubikirira ariko kubera twebwe bakidufata nk'aho turi insina ngufi shoti banana mugani wa tewo ukumva ko kugira ngo twebe bazaduha agaciro biba biruhije ariko iyo bagufitemo inyungu barakubwira bati gutya na gutya bakagusura bakagufata ku ntugu mukabireba biriya tuzabikora ugahita ubona bagize urukundo rumeze nk'urwa mitera na mobutu biriya tuzabikora bakanakwereka n'amajeste y'ukuntu babikora ariko ku ubwongereza rwose ambasaderi nakomeza ntabwo u Rwanda rwakabaye rwinginga iyo myaka 17 yose ishize rubereka impapuro ze buriya ibintu bumwe ijya ivuga ko ngo yarashije impapuro amagana ibihumbi nyinshi zitandukanye ziri ahantu hatandukanye zisaba siritu ngo nka bino bihugu byo muri Afurika twegeranye uhereye kuri iyo Kongo Kongo ni barahari sonom bleu wihera cyane uva kuri Kongo ukomeza uporomoke nepfiri abafatiye bakabije umanuke mu majyepfo ya Afurika ujye mu burengerazuba bwaho n'ishyano za Zimbabwe benshi cyane bagiye bahari benshi mugani w'umwanditsi hano ngo ariko nyine ibaze reka nkwereka ukuntu biriya bihugu ndabona abantu baba bafite n'abantu babakingiye ikibaba ibaze kuba umuntu yarashyiriweho miliyoni 5 z'amadolari zo gutabwa muri yombi sibyo ariko akaba atarafatwa kandi ariho agenda anagenda cyane kandi biriya bihugu ntiwayobamo utazwi inkomoko norese reka nkwereke wenda muri Afurika twe muri Afurika turabo mu ishyamba da ushobora kuza ukatubamo mu bihugu bimwe na bimwe ariko Rwanda ho ntibyaguhira ushobora kuza mu bihugu bimwe na bimwe byo muri Afurika ukiberamo ugahindura amazina ukaba umuturage ugahinga cyangwa ugakora ubucuruzi ukagira gute urwana ni uko ku rwego runaka utari bumenyekane ariko mu Rwanda ho wenda byakugora niyo waza wigize umusabirizi bwacya waraye kwa mutekano ati ugomba usobanura urasabiriza uvahe ntabwo wumvishe ukuntu kayishema yafashwe
basanze yaragiye muri Malawi yita izina ajya muri Swaziland yita irindi zina aha avajya muri Afurika y'Epfo yita irindi zina ahita ajya gucunga imizabibu ariko birangira nyine niko akundi bavuga batamaherezo y'inzira nabariya rero nabariya bano bano amazina usomye hano ambasaderi Businge nabo bizatinda ambasaderi Businge nakomeza abapresi nabo ntibizatinda bazafatwa abapresinge amazina barazwi bura na adresse zabo zirazwi cyane ubwongereza bwavuna ibiti mu mazina bura nyine baba bicaba batari ko karakantu Rwanda rero tubwira wende ruraturya mu matwi ariko katugeraho tukumva rimwe bakavuga ati nyine tujye gushyira komite kabyigeho kakige kuri abo bantu kakarebe wenda kabona nk'umwe koko bari kubyumva neza cyane bafite n'ibiki n'ibiki bakaba murekuye ariko bareba bagasanga wenda uwo muntu bafite imirimo ashinzwe cyangwa afite ibintu akora byinjiriza igihugu cyabo cyangwa se wenda tubajishiye hano buriya n'abantu bashobora kubima umuntu cyangwa bashobora kubima kimwe mu by'amategeko ateganya n'uburenganzira n'iki kugira ngo bagupimagarize mukuntu ujya hora wumva kugomba a la volonté do kugira ngo uramire cyangwa se wenda bahore kandi nukomeza kudusakuriza n'inkunga twari kuba bakajya bahora bagukanga bati ni cyo banadukangisha barara ari cyo badukangisha wana wana babwiye kwabwe mwimuretse hari ibintu turimo kwiga ko bya yankunga yanyu mwatwatse kubijyanye ne uki gihe uretse mu gakeye kugira ngo utamanura volume ariko ibyo ngibyo rwose ambasaderi Businge uri inyuma ariko Rwanda ushobora no kuvuga ati no nizo nkunga hazireka muri inyuma komeza pressing ujye muri House of Commons nushaka uzagenda Downing Town kadusoze kuri aka gakuru gakuru karehera karehe nakabonye keza ariko rero uyu munsi ntago uri bugendane urambwire ya nkuru ariko se reka manze nkubwire ingiyi nkuru ya nkuru ya horo nyibutse sinavuga ahantu uzabanza ukanyuza la promesse est in dette uzabanza unyuze muri United Gin mu mafoto rero General Kabarebe yasuye ingabo z'u Rwanda ziri muri Centrafrica undebersha bahungu bacu kuri wa kane ku itariki 8 nibwo General James Kabarebe yageze ibangwe muri Centrafrica kugira ngo aganire n'ingabo z'u Rwanda zibayo ni uruzinduko rw'iminsi itatu yego General Kabarebe asanzwe ari umujyanama mukuru wa perezida wa Repubulika y'u Rwanda mu by'umutekano yabonanye n'ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro muri Loni niziriyo kubw'amasezerano y'ibihugu byombi dufite ingabo z'ubwoko n'ubwoko bubiri ubwo niko navuga ziriyo z'ubwoko bubiri hari ziri muri UN kugarama kubungabunga amahoro akabana kontinje y'ingabo iyo kubera amasezerano kubera amasezerano nizangabo zagiye igihe byari bikomeye hariya bozize ashaka urabizi ko ziri no mu barinda perezida nazo zimurinda arindwa n'iziri muri n'iziri muri wone Iran kari kontinje y'abasirikare yagiye yo mu gihe byari bimeze nabi bawe hari inyeshyamba panze oya nejo bundi hari inyeshyamba zishaka gufata ubutegetsi zari ziyobowe na François Bozizé wahoze ayobora icyo gihugu abasirikare baje kumva ubutumwa yari yabazaniye bose bari bambaye imyenda y'urugamba uretse ubayoboye abandi bose bari bafite imbunda bambaye ibirindi gituza n'umutwe bulletproof nyine na helmet General Kabarebe yagiye ibangwe mu gihe perezida wa Centrafrique nawe ari mu Rwanda mu ruzinduko rw'akazi urabyibuka ko yarahageze yaraye yakiriwe na perezida Kagame bagirana ibiganiro ku mikorere y'ibihugu byombi ku mikoranire nyine cyane cyane ku ngingo y'umutekano ushinzwe ububanyi n'amahanga mu ngabo z'u Rwanda yego uramubona hano ku ruhande noneho umanutse gatoya ahantu hano bari kuri ka morale kuri morale General Kabarebe yabafashije gushyiraho ka morale bagashyiraho cyane uramusaza uzi morale cyane morale ni ngombwa hano hasi agenzura uko ingabo zihagaze none buri ngabo yose yari yabani habaniye kabisa abantu shaka bahareza gatuza afite gatuza umuntu abahagaze ukajyaho ni urusinga neza
kuburyo ukomye gucyo wumva hirangira yego je dareka dusore zangaha dushimira abantu twabanye mu biganiro ikiganiro cyacu cyavuye ku isasa mu kigize ku isasa 3 ziburi minota nk'ibiri katubasigira umwanya mwumve bano bafatanye ibikorwa bacu ibyiza badufitiye ariko uko murushaho kubagana niko murushaho kudutera inkunga kugira ngo tuboneke mu biganiro kandi dukomeze kuganira mu ngingo zitandukanye n'ibiganiro bitandukanye hari amakuru Scove ari kugenda dushakira mu karere ka Rubavu n'andi atandukanye kandi hose bari kunyura nawe murakomeza muyakurikire kandi mukurikira n'ibiganiro biri kuri Mutesi Scove murakomeza mukurikire kandi amakuru ari kuri Mama urwa Gasabo akadomo rawa amakuru atandukanye ava mu ntara zitandukanye dufite abanyamakuru batandukanye bari muri Rusizi na Kirutimana Alfred mu karere ka Musanze cyose mu ntara y'Amajyaruguru n'Uburengerazuba hari Jean Claude Ndayambaje natu kandi Kigali turahari mu biganiro bitandukanye na Shadada hari mu makuru ya burikanye kwa manuka flash de faraziba dushimira abantu bose twabanye dushimire nta butumwa batanga kwa gatanu butumwa natanga wahaye abantu butumwa Champions League se ibintu ahubwo numvise bivuze ngabo bariyo ngo barajya ngo abariyo turajya he ahubwo bivuze abantu ngo barahura ngo mu hejuru mu nyubako ngo bishimire ngo igikombe ngo harano ngo mu nyubako bari kugiteragura hejuru ejo iri finali ya Champions League abantu bakurikirana umupira finali ya Champions League ejo Man City ntabwo ibyo bintu byubikurikirana na Stumpa Man City zakina na Inter de Milan nyine iyo biri kubana ho bikurikira ubwo nyine ejo bizaba twabaga ubutumwa n'urubyiruko rwibutse ko icyo izo cya Seda kigihari kandi barushaho kwirinda n'ibiyobyabwenge n'ikoresho byabyo urubyiruko buri abakaba aribo bantu ba mbere bafasha igihugu kurwanya ibiyobyabwenge kuko biza aribo iriya nkote izaba ari bishaka gusonga nibi bikeneye rero bakabare bo ba mbere nyambere bari ku ruhembe mu kurwanya ibyo byabwenge kuko byangiza ubwenge bikica hazaza h'igihugu igihugu cyaba cyangiritse nacyo yego kandi urubyiruko nibo mizero y'igihugu niho heza hazaza h'igihugu yego kugira urubyiruko rero rufite ubuzima bwiza no kuvuga ngo ubuzima bw'igihugu zaba ari bwiza imbere cyane reka tubashimire na Samuel Mutungire he nange nitwa Shadadi Habimana umunsi mwiza dushimiye na Theo watubaniye ku buhanga bw'ibyuma